amafoto mufotore
Yatereye Gaspari turakwakiriye umaze gukorera surprise umukunzi wawe akubwiye yesi wiyumvaga gute Ari mbyiteguye ko ari buvyemere Ubwirwaga niki kare buvyemere Kunzi ubyo dukundana tumaze dukundana kandi bizi ko ukunda cyane Yagize amaranga mutima menshi ahari bishobora kuba byari yabonye biteguranye buhanga byashoboka Hanyuma watekereje gute kuza gutera ivi ku kiyaga cya Kivu imbere mu bwato byihariye ntago ari ibintu abantu basanzwe bakora basanzwe ntago ari ibintu wenda bisanzwe sibyo ko ntange nzwe ni ibintu bisanzwe nako nzwe ko ari ibintu bisanzwe ariko kubera n'ubusanzwe gutembera ni ibintu nkunda kandi mu Rwanda ahantu heza hejo gutembera bagakora ibintu nk'ibi sinkuba ngo umuntu byose umuntu akora mu mujyi wa Kigali cyangwa ahandi hantu bifuka tugomba no gutembera tukagera mu zindi ntara ibintu byiza byinshi cyane nkanjye ndahasanga ubwo ni ya gahunda ya visit Rwanda cyane wabyakiriye gute amaze kubwira yesi umukurikije hwiki cyane byakiriye neza ibindi minsi ndukundira kubera ibi biri imbere kumuze nabyo turabyira vuba foto amaranga mutima ariko yamurenze nta garabyitegwe kuri byabo ubwo kuko we yarazi ko byo kwambika imeta yazi ko nta nibizaba mu rwego nzagerana nawe uri wa mubeshye ngo ikibundi namubeshye ko nzayimaka yiyambika nyuma yo kubona amaranga mutima ye ubundi ni iki ubu ngubu wamusezeranye cyo namusezeranya ndamukunda kandi nzakomeza kumukunda kugeza mpfuye Ornella bamaze gukorera surprise yesi ni birori wakiriye gute byanunguye nkuko mwabibonye ko ntabwo nitwa byaba kuko yari yarambwiye ati njye nzayikuzana uyiyambike kuko mariya yakurenze nyine ntabwo nari mbizi kandi nabo natunguwe no kubona nawe hari mama umubyeyi we byose nyine byanshimishije usanzwe umukunda urukundo rungana gute esha ndamukunda pe mara igihe kingana iki nago ari kinini cyane ariko aho namubonye sinzi uko byaje mwahuriye se yatangiye gutereta bimeze gute na twahuriye ku kazi nkora niwe yansanze aho nkorera arandi bo turavugana rero ngiye bigendera kuko ntabwo numvaga ko ari ibintu bizagenda uko kuko yaje nk'umuntu usanzwe nkwakira nk'umuntu usanzwe aragenda hashira ikindi gihe kinini tutabonana yongera kugaruka rero yajeje usanzwe tumenyereye gutera ivi muri hoteli ahantu hanyuranye ubonye we bari gutereye mu kiyaga cya Kivu si ubwa mbere ubonye mu ndege ubu hari mu ndege kabisa nibyo byakurenze se niyo mpamvu amarangamutima yawe ari menshi nabyo byanshimishije cyane nashimishwe n'abandi bantu nabonye ukumva ko nari niteguye kuzayambika nari ko ari impeta nyine nziyambika bazamereza impeta we ari mu modoka nkayiyambika ngo murakoze none uyambariye mu kiyaga cya Kivu ndayambaye mu Kivu mu wabyakiriye gute n'icyo umusezeranye ndo byanshimishije cyane kandi ndamusezeranya kuzamukunda umugore we paka tupfuye ni ibihe bintu umukundira ubundi ni byinshi ni nka bitatu ni umwana mwiza utayita ku muntu kandi ahereza agaciro na keya se ntibijyana n'ibi bagukorera cyane izo arabizi ni wajya kuba arabyitse murakoze yitwa Ndanyumagabe Regine uri mushiki wa Gaspar yego iki kirori cyakiriye gute kirori rero cyabaye cya mbere ku mugabane w'isituyo ubwa mbere nakibonye ubwa mbere ubonye iri viri terewe mu kibuga cya Kiba ubwa mbere nakibonye kuva nabaho ku isosi sinari nabyumva ubu ni visite Rwanda mwari mukomeje yego ubazi gute urukundo rwabo ruzi gute urukundo rwa rumaze iminsi byatangiye mbona bisanzwe ariko bitangira mbona umuhungu yamukunze cyane umukobwa bigenda biza mbona biragurumanye aho twakwita uzaba nk'umukazana cyangwa muramukazi uzaba muramukazi wawe ni iyihe mico umuzi ari sociable aratuje avuga neza ca bugufi ubona mbese ari umwana mwiza azi no gukora ni amata by'amavuta yego murakoze cyane nakoze cyane nawe